turacyakomeje kubana nawe mu kiganiro waramutse Rwanda twababwiye ko uyu munsi turi buganire ku muco w'ukorera bushake turi mu kwezi kwahariwe ukorera bushake ushobora kuba ujya wumva abantu bakorera bushake ushobora kuba wenda ufite amakuru kuri bo cyangwa se warabaye nawe umukorera bushake nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi tukaba duhaye ikaze Rwabigwi Théogène akaba ari umuhuza w'ibikorwa wa Youth Volunteers by'umwihariko mu karere ka Rusizi umwe muri baba rwa rubyiruko rw'abahungu n'abakobwa abantu bamenye cyane muri ibihe byo kwirinda COVID-19 mu kanya turi kumwe na mugenzi we nanone na ushinzwe imenyekanisha bikorwa muri komite ya Youth Volunteers ku rwego rw'igihugu ariko reka tubanze twakire Théogène urakomeye mbere yuko wenda tujya mu bikorwa mwagiye mukora ubundi umukorera bushake bari mu ntoki murakoze umukorera bushake ni umuntu wese ufite umutima wo kwitangira abandi wo gukora ibikorwa biri mu nyungu rusange gukora ibikorwa atagamije igihembo ahubwo agamije inyungu rusange ni buri wese se ubwo turaza kureba umwihariko kubera ko akenshi hano mu Rwanda tubona urubyiruko ariko umuntu wese yaba umukorera bushake umuntu wese yaba umukorera bushake ariko abantu bose saba bakorera bushake kubera ko kuba umukorera bushake ni umuhamagaro bisaba kwihangana bisaba kurenga inyungu zawe bwite ahubwo ukareba inyungu rusange nicyo rero niyo mpamvu buri wese yabashije kumva inyungu rusange yaba umukorera bushake ariko muri ino minsi abantu bose ntibari abakorera bushake kuko rimwe na rimwe usanga umuntu akireba inyungu ze bwite atari yareba inyungu rusange ni ukuvuga ngo kugira ngo ube umukorera bushake ni ukuba warenze kwireba wowe ubwawe ahubwo ukareba abandi cyane rwose uba wamaze kurenga kwireba ahubwo ugatangira kureba abandi se wenda tuje nkawe wabyisanze mute kugira ngo mbyisangemo icya mbere twarebye dufite umukorera bushake mukuru his excellence twararebye aho ubukorera bushake bwatangiriye abantu bagafata inzira yo kuza kubohora igihugu bagata akazi bakaza bakaharanira inyungu rusange badahembwa imyaka ine irenga natwe turareba uyu muco w'abakuru bacu ko bamwe barimo barakura imbaraga ziragenda ziba nkeya twawusigasira dute iyo wamaze kumva rero ukareba ibyiza bakuru bawe bakoze iyo uri uwigubigiraho twabigiyeho rero dukora kuvuga ngo nanjye uhagira icyo mara nkitangira abandi mu nyungu rusange ni ukuvuga nta nubwo bikuraho ko ukora akazi kawe gasanzwe ahubwo hari icyo wigomwa kugira ngo wongere kuri bya bindi usanzwe ukora icyo gituma uba umukorera bushake ubwo nibaza nti niba ni ukwigomwa umwanya ni ukwigomwa bimwe mu byo wagakwiye kuba ukora kandi bimwe na bimwe cyane cyane abajene ubusanga aho bari barangamiye inyungu zifatika rimwe na rimwe amafaranga avuga ati imbaraga afite nazikora nzibyaza amafaranga cyangwa se nzibyaza ikindi kintu kimi amafaranga mu mufuka ni iki kibaha imbaraga gishobora gutuma munavuga muti turi abajene dufite imbaraga reka tuzitange nta kindi twe dushyira mu mufuka urakoze ikiduha imbaraga cya mbere ni iterambere igihugu kigeraho urareba burya iyo ubona turimo dutera imbere ko nta ruhare rwawe rurimo uravuga utari ku bundi nkanjye uyu munsi ndacyafite imbaraga ejo bundi nzaba zashize nayo ngeze mu zabukuru umusanzu nagatanze uyu munsi ni uwuhe ni ukwishimira ibyo abandi bageraho nta ruhare rwanjye rurimo tukavuga tureke duha imbaraga cya mbere ni ukugira ngo twishimire ko turimo dutera imbere ariko twabigizemo n'uruhare cyane cyane iyo ubona wa muntu muturanye wa muntu ufite imbaraga nkeya kandi mwegeranye ukavuga uti uyu munsi iyo mufashije ni ukwiteganyiriza ni ukuvuga nanjye ejo ningera mu zabukuru nanjye nshobora kuzafashwa cyane cyane tukagira ngo uwo muco ukwire ukomeze ugere ku bantu bose bumve ko kuba umukorera bushake ntabwo bivuza gukora ibyawe bisanzwe ahubwo ni ukugira umwanya muto wigomwa kugira ngo niby'iterambere tugeraho n'undi ubabaye umufashe ujye ubyishimira ubifitemo uruhare atoje n'abantu navuga sinamvuga ngo wenda ni benshi abantu babamenye cyane muri ibi bihe bya COVID-19 muri hahurira abantu benshi muri wa mwambaro mwambaye kugezana n'ubu ngubu mufasha abantu kugira ngo amabwiriza bayakurikize abantu no mu itangazamakuru mugarukamo cyane ubundi ibikorwa byanyu byari bisanzwe bihari urakoze ibikorwa byacu birasanzwe birasanzwe uyu muryango uraza no kutubwira ngo ni ibihe uyu muryango wagiyeho muri 2013
nibwo twatangiye kuva icyo gihe rero ibikorwa n'umuri twabikoraga wenda kutumenya cyane nuko batumenyeye muri uriya mwambaro uriya mwambaro niwo watumye abantu batumenya cyane ariko n'ubundi twakoraga kubera ko wenda nta mwambaro twari dufite abantu ntibabibone cyane kandi none ubu kugira ngo batumenye nuko noneho byari mu gihe n'ubundi kidasanzwe ari mu gihe kidasanzwe ari nabwo imbaraga zagaragaye cyane kuko byasabaga kwitanga nk'iwacu Rusizi dutangira abantu benshi kuko nta waruzi icyoreza aho kigana uko kimeze nta washakaga kumva yagira n'umuntu afashe kuko atarazaho bigadufata iya mbere rero aba ari cyo gituma abantu bavuga bati aba bantu tumenye muri no minsi bakagira ngo wenda nicyo gihe ariko tumaze iminsi wenda mukanya mugenzi wa Tereza aza kutubwira kuri urwo rw'igihugu ariko se ndagira ngo duhe experience Rusizi mu gihe cya Covid n'inshingano mwari mufite agira ngo amakuru amwe twajyaga tuyamenya mutangira mvuga muti nta mwambaro dufite abantu ntago baratumenya rimwe ndari muntu tubabwira ibintu ntibabyumve nyuma bya byose byaje kugeraho agira igikorwa ariko se iyi Covid nk'abakorera ubushake Rusizi muzayibukira kuki niki mwanyuzemo twanyuze mu bintu bitoroshye kuko iyi Covid aho yabereye ikibazo cyari gikomeye yaje yinjira muri bimwe mu muco izisaba abantu kudasuhuzanya kandi byari umuco wacu abantu bahana ibiganza iza isaba abantu kudasurana abantu bari bamenyeye gusurana nta muntu wemeye gusangira n'undi abantu basuraga bagasangira nta kwegerana icyo kintu rero nicyo tuzibukira kuko kwigisha umuntu ukamwumvisha ko gusuhuzanya bihagaze byadusabye imbaraga nyinshi kugira ngo bahindure imyumvire kubwira umuntu ko uyu munsi agomba kuguma mu rugo yarasanzwe atunzwe no kubyuka ashakisha iwacu hariya no gushakisha abantu bajye muri Kongo n'ahandi ukamubwira ko uyu munsi yihangane abagumye mu rugo kugira ngo babyumve yumve impamvu nibyo byadusabye kwigisha cyane ubukangura mbaga buhoraho bidusaba imbaraga nyinshi nkuko mwarimu bivuze twatangiye nta mwambaro dufite urumva kujya kubwira umuntu umeze nkawe nawe ari nkawe nke narimo ntana byumva agira ngo wenda hari ikindi ariko nyuma uko iminsi yagiye igenda dukaza n'ubukangura mbaga cyane abantu bagiye babyumva bumva impamvu kuko byageze aho bidusaba kwigisha urugo ku rugo ukajya mu rugo ukicara ukabaganiriza ukababwira impamvu agomba kuguma mu rugo impamvu yakwambara agapfukamunwa byose akahava akakubaza ibintu byinshi ari wakubaza agati icyo cyorezo se byose ukamusobanurira rero icyo tuzajya twibuka cyane nk'abakora bushake bahariya ni uko urwo rugamba twari urwanye kandi tukarutsinda kuko kugeza ubu ngubu tumaze iminsi tugiye ku munsi wa 15 tugira zero kese y'umuntu wanduye urumva ni imbaraga nyinshi twakoresheje dufatanyije birumvikana n'inzego z'ibanze ariko cyane cyane twebwe kuko tugera hose mu mirenge yose twafashe initiative yo kwigisha urugo ku rugo wenda tubwiye ko ni itsinda ryanyu ryashinzwe kuva muri 2013 ubundi muri rusange usibye kuba ari ibi bikorwa twamenyemo muri iki gihe cy'icyorezo ni ibihe bikorwa bindi bikenera gukorana bushake kugira ngo n'umuntu wumva ko afite uwo mutima avuga ati wenda ibi n'ibi nshobora kubyitangamo icya mbere tugira buriya icya mbere dushyira ku isonga ni ubukangurambaga ubukangurambaga noneho kuri gahunda zitandukanye tugira ubukangurambaga bwigisha abantu kwirinda ibyaha tukagira ubukangurambaga busobanurira urubyiruko bagenzi bacu kwirinda inda zitateganyijwe kuganiriza abakuru kwirinda gusambanya abana ariko tukagira noneho n'ibikorwa by'amaboko tukagira n'ibikorwa by'amaboko dufashamo babandi batishoboye twagiye tuvuga tukareba umuntu niba ari umukecuru niba ari umusaza wa wundi ukeneye imirimo y'amaboko tukagenda niba ari inzu itameze neza tukayihoma tukayikorera amasuku n'ibindi tugakora imirimo y'igikoni mu rwego rwo kurwanya imirire mibi ibikorwa rero dukora biratandukanye harimo ubwo bukangurambaga harimo n'iby'imirimo y'amaboko se ngo wenda ndakamendetse kwibanda cyane kuri Covid kubera yo mwakozemo ibintu navuga ngo abantu nubakibuka kanungu ngira ngo muracyabikora icyorezo ntawe kirajya ntitubishyire mu mateka nk'aho icyorezo cyagiye nk'ibindi bikorwa mwajyaga mukora nk'ibyo waruvuze muri community abantu ntibabibazagaho iyo babibazagaho mwakoraga iki kugira ngo wenda musige aho mukoze igikorwa babazirikana bavuga bati ninongera kubona ba basore n'inkumi nzabamenya
icya mbere nk'urubyiruko aho tugeze dukorana morali tuba turi kuri morali ku buryo umuntu yatubonye ahora yibuka ya morali ya rwa rubyiruko utari kwiganda niba ari icyondo tukagiterura niba ari amatafari tukayaterura kandi na morali yo ku rwego rwo hejuru kavuga ati rwa rubyiruko ni bande cyo ni icya mbere gituma umuntu ahita avuga ati rwa rubyiruko cya kabiri muri ibyo bikorwa iyo tubikora ntago tugira amarangamutima ngo nibura ngo tuvuge ngo reka dufashe uyu reka tumwihorere ukeneye ubufasha wese tubona dufite izo mbaraga turabukora navuze imirimo y'amaboko ariko tugira n'abantu turemera mu bushobozi buke dufite mu bakorera bushake ntago twese ariko tudafite akazi arimo abafite akazi tugakusanya ya nkunga ntoya tubonye niba ari uwo tugiye kuha itungo rigufi kugira ngo rizamufashe cyangwa rifashe na wa mwana cyane cyane ko hari igihe dufasha abafite abana bari mu mirire mibi tukarimusigira icyo gihe rimaze koroka hari n'abajya batubwira bati kuri bya bintu mwankoreye nanjye ndumva hari umuntu nshaka gufasha kuko araho mwamvanye araho ngeze ndumva nanjye ngeze ku rwego rwo gufasha ibyo rero nibyo bintu abantu bagenda batwibukiraho akibuka ukuntu abantu bishyira hamwe ntawe bahemba nta yindi pressure iri ku ruhande ibariho ariko bagakora ibintu kandi bakabikora neza ariko hari ikintu bavuze cyuko ngo muri mwebwe harimo nafite akazi cyangwa se kuba wa umukorera bushake bitakubozo ukora kandi kazi ibyo bintu wabihuza gute kuko ugiye isura injemo cyangwa ishusho ihita inzamo niyo muri covid uri hari umuntu ariko afite akandi kazi kandi akajyana hariya ahurira abantu benshi agafasha abantu yego kubera ko buriya mubona dukora kuriya tugira gusimburana na ama shift ushobora kuba ufite akazi nawe ukora muri shift wenda ufite akazi nimugoroba mu gitondo ukaza gutanga wa musanzu wawe mu gitondo kigoroba ugakomeza akazi kawe gasanzwe akazi undi n'abafite akazi niyo atari muri covid na mbere cyo twasabaga umuntu twamusabaga kongeraho nibura isaha y'ukorera bushake tujya tureba ukajya mu rwego runaka ugasanga niba isaha yo gutaha ari saa kumi irageza aratashye kandi ku muryango yasigaye nk'abantu batatu ntaburi umuhane amasaha y'akazi ye ararangiye yanagakoze neza ariko tukamusaba ngo ongeraho nibura isaha y'ukorera bushake bari abantu bakire iyo saha uhita y'ukorera bushake nicyo dusaba n'abari mu muzi n'indi ibikorwa mukora mubona bikurura bagenzi banyu ndavuga bikigero kimwe kubera ko ibyo byose niba muri umubare runaka ntabwo umwaka utaha mwifuza ko ari umubare muba mugomba kuba mugezeho ni ibintu bikurura abandi bo mu kigero cyanyu b'imyumvire imwe namwe mukagenda muba benshi yego tugenda tuba benshi nubwo tutaragera aho twifuza Rusizi dufite 260,270 ariko ntago ariko urubyiruko ruri muri Rusizi rungana haracyarimo wa undi ukubwira ati se harimo akantu nk'abajene ahita akubwira ati harimo akantu ariko icyo turi gukora ni ukugira iyo myumvire ihinduke umuntu yo kureba akantu ke ku giti cye arebe mu nyungu rusange mu gihe bitabujije ko nake yazakabona cyangwa yaba nagafite niyo mpamvu umunsi ku munsi rugenda rwiyongera nubwo rutiyongera nyine kuri speed tuba dushaka ariko bagenda biyongera kiramuka twavuga ko turi kumwe kandi na mugenzi wawe Singizwe Therese akaba ari ashinzwe guhuza ibikorwa ku rwego rw'igihugu muri Youth Volunteers twarimo dufata umwihariko muri Rusizi cyane uko nk'ukuntu bitwaye navuga muri iki gihe cya covid iyo mureba ubukorera bushake urwego bwari buriho mbere y'uko icyorezo kiza umufitiye shusho Therese mbere yuko navuga ko ishusho imaze kugera ahantu hagaragara kandi heza cyane ko ngira ngo urubyiruko mwabonye ko rwagize uruhare runini mu bukangurambaga cyane cyane ngira ngo mwarababonye ku mihanda muri no minsi ya covid ibihe bitari byoroshye habe na gato ariko mu karere ka Rusizi nk'uko mwabibonye ngira ngo batanze urugero rwiza aho na n'ubu tugikomeje turacyakomeje cyane cyane mu gukangurira abaturage kwambara udupfukamunwa ngira ngo no muri no minsi cyane cyane muri uno kwezi kwahariwe ibikorwa by'ubukorera bushake harimo no guha abatishoboye cyane cyane udupfukamunwa ngira ngo uruhare rwabo rwaragaragaye cyane cyane hariya mu karere ka Rusizi ngira ngo ni ikintu gishimishije cyane ese wenda tugarutse kuri uku kwezi ibyo byose ni ukwezi kwanahuriranye n'uko n'ubundi mwari musanga mufite inshingano zo gukangurira abantu
kwezi gufite umwihariko kubera ko nubundi abantu basanzwe babona ku mihanda ku masoko ahurira abantu benshi umuntu yavuga ngo n'ukwezi n'umuri gusanze n'ubundi muri mu bintu bidasanzwe nibyo muzaguma hari undi mwihariko mwamufite muri ukwezi harimo umwihariko ntago ari ubukangurambaga kukwirinda icyorezo cya COVID-19 ahubwo muri uku kwezi harimo ibikorwa bindi bitandukanye twavuga ko ngira ngo mbibutse twatangiye ku itariki ya mbere ukwakira 2020 icyumweru cya mbere kizosoza ku itariki ya 7 ukwakira 2020 no kuvuga ku munsi w'ejo kwa gatatu ngira ngo rero muri kino cyumweru nkuko mwabibonye igikorwa cyatangiriye mu karere ka Rulindo ku rwego rw'igihugu hakozwe umuganda ariko nanone muri kino cyumweru by'umwihariko n'ukwezi kugabanyijemo ibyumweru bine buri cyumweru gifite igikorwa cyacyo ako cyane cyane hakiyongeraho no kwirinda COVID muri kino cyumweru rero turimo kureba ahanini kubijyanye no kwirinda ndetse no gukumira ibyaha ubwo bukangurambaga buracyakomeje ibyaha birimo kwirinda icuruzwa ry'ibiyobyabwenge ndetse n'ikoreshwa ryabyo mu rubyiruko ngira ngo ni ikibazo gihangayikishije igihugu cyane nk'urubyiruko rero natwe turi muri ubwo bukangurambaga harimo kwirinda ihohoterwa rikorerwa mu ngo ubwo bukangurambaga burakomeje ariko nanone murabizi ko harimo kongerwa ibyumba by'amashuri iyo mirimo nayo iracyakorwa ngira ngo mwarabibonye mu karere mu turere dutandukanye ni mu turere twose ibi ngibi biri gukorerwa aho barimo gusiza ibibanza kugira ngo bafashe cyane cyane igihugu mu kongera bya byumba by'amashuri mu cyumweru cya kabiri icyumweru cya kabiri navuga ko kizatangira ku itariki 8 kugeza ku itariki 15 naho hakaba hateganyijwe mu bukangurambaga ku kurwanya imirire mibi tugenda tureba n'ubundi bya bibazo biri mu murongo n'ubundi dusanzwemo ahanini wo kufasha igihugu cyane cyane ku byerekeranye n'imibereho myiza y'abaturage harimo n'icyumweru cya gatatu aho tuzibanda ku isuku n'isukura nawe icyumweru cya kane aricyo tuzanasorezamo tukazibanda ku bidukikije dutera ibiti cyane ko kino gihe ni igihe kirimo imvura rero ni uguprofita tugatangira tugafasha igihugu cyane cyane mu mibereho myiza no kwita ku bidukikije hari ikintu mise nibaza Theogene ko ibintu mukora cyangwa se ubukangurambaga mukora buba busaba kujya mu nzego nyinshi ngo yaravuze ibintu bifite aho bihure n'imibereho myiza y'abaturage ariko kurumva n'inzego nyinshi amakuru yo kubwira umuturage muyakurahe kuko ntabwo wamubwira ikintu nawe utumva ntabwo wamubwira gutera igiti utamubwira akamaro k'igiti ntabwo wamubwira kugira isuku mu rugo utazi indwara ziterwa n'isuku nke amakuru mu wamwayakuye tugira imikoranire na ziriya nzego biba bireba mu nshingano icyo dukora rero nk'ubwo yavuze gutera ibiti n'ubundi ntabwo twabibona kwegera akarere tukagasaba kuri za mbuto hari ubushobozi bumwe na bumwe dusaba izo nzego zidufasha rwo twishakamo ariko hari n'ubwo dusaba ziriya nzego amakuru rero nta handi ava ni ku bafatanyabikorwa ni kuri ziriya nzego zaba iz'akarere cyangwa iz'umurenge kuko nk'uko mubivuga nibyo ntabwo wajya kubwira umuntu kwirinda imirire mibi icya mbere utazi imirire mibi ni iyi ubayirinda gute indyo yuzuye ni iyi tugira rero abafatanyabikorwa cyangwa se abo bayobozi bandi biba bari mu nshingano zabo twegera tukamubwira nk'abantu tuba hariya hasi ku mudugudu tuba tuzi umuturage uko ameze tukavuga kwa kanaka turashaka kuzajya gukora umuganda cyangwa turashaka kuzajya gukora igikorwa iki n'iki muradufasha iki akaduha izo mfashanyigisho akaduha ayo makuru byose naho amakuru tuyakura ni muri mu nzego dukorana wenda nakwibaza nti kuko uhagarariye urwego rw'igihugu mu mibare ubuyizi iyo urebye abantu bitabira kuba bakorana bashanye cyangwa se gukora ibikorwa bitandukanye mu rwego rwo gutanga umusanzu ku bandi ugereranyije bangana iki babyitabira ku cye kigero kugeza ubu ngubu umubare tumaze kugeraho ni bitatu ku rwego rw'igihugu dufite urubyiruko rugera ku 380 navuga ko umubare ushimishije ngira ngo aho tugeze ubu ngubu urabizi kurokrita urubyiruko imyumvire navuga ko urwego ubu ngubu tugeranyije na mbere rurashimishije
ubu ngubu ngira ngo tugeze naho urubyiruko ruhamagara rukavuga ruti njyewe naza nte kugira ngo nanjye ntange umusanzu mu kubaka igihugu mfatanye n'urundi rubyiruko rero n'umubare ushimishije kandi muri kuno kwezi kwahari ibikorwa by'ukorera bushake baracyaza dufitemo niyo nshingano yo kugira ngo twongere umubare ubundi se babagana bati nihe baza bashaka kuza gufatanya namwe bigenda bite ngira ngo hariho inzego ku rwego rw'igihugu ndetse n'inzego ziri ku rwego rw'igihugu ariko zikana umanuka no hasi aho utuye haba hari umuntu uhagarariye abandi rero uramwegera nawe akakugeza mu banda akakwinjizamo ku buryo namwe mutanga umusanzu se ko numvise ibikorwa byanyu bari byinshi urwo rubyiruko rwo rubona umwanya wo gukora ibyarwo nta muntu ushobora kujyamo avuga ati wenda mfite umutima ariko bigatuma wenda byakwica ibyo yarasanzwe akora biba bimeze bite mukora ibikorwa mu gihe kingana iki wenda tuvuga nko ku cyumweru cyangwa ku kwezi ku buryo wa muntu n'urwo rubyiruko rudukurikiye avuga ati siko wa mugani ibyayo ntabikora nkakora n'ibyanjye urugero Bazil natanga nuko benshi muri twebwe bafite n'akazi ngira ngo harimo n'abavuye muri uru rwego bamaze kugera ku rwego rushimishije icyo tunifuza nuko tudaheranwa gusa wenda ubikorwa by'ubushake ni byiza ariko turanashaka ko n'urubyiruko rwiteza imbere rero iyo twateguye ibikorwa bitandukanye ngira ngo wenda reka mbanze nibande kuri kino cya covid ku bukangurambaga kurwanya covid harimo abakora buri munsi nk'uko mwabibonye ngira ngo nk'umujyi wa Kigali dufite abagera kuri 996 bakora ku kazi ka buri munsi ariko ni rwa rubyiruko akenshi ubusanza ariko se aho kwirwa mu rugo ntiwatanga umusanzu ngira ngo nabo hari byinshi bungukiramo ariko nanone tukagira bya bikorwa bidakorwa umunsi ku wundi tuvuga urugero nko muri tugafata weekend imwe tugakora igikorwa runaka giteza imbere igihugu ntabwo harimo ibikorwa bya buri munsi urugero nka bino bya ubukangurambaga kurwanya covid ariko harimo n'ibidakorwa buri munsi ku buryo na babandi bafite akazi babona umwanya wo gutanga umusanzu twahoze twibaza n'ikibazo ngira ngo n'abadukurikiye babona twananditse kuki umuco wo gukorera ubushake wiganje mu rubyiruko gusa kuki nta bantu bakuru tubonamo ni ukubera iki mwebwe iyo mukora ubusesenguzi bwanyu hari abantu bakuru bajya baza babagana cyangwa byahariwe urubyiruko nyine gusa ngira ngo uyu muryango witwa Youth Volunteers in Community Policing mu rwego ni mu gukumira ibyaha rero ni urubyiruko ariko nanone urubyiruko rukeneye za nama z'abakuze bafite experience abo ngabo nabo turabafite batwegera bakadufasha muri wa musanzu dushaka gutanga ku gihugu ariko umuryango navuga ko ni urubyiruko ariko nanone ukeneye rwa rubyiruko rukeneye inama z'abakuze izo nama nk'irusizi murazibona taje uburyo ari nk'umuntu wikundira agashimishwa n'ibyanyu mwaba mwateranye na mwahuye akaza avuga ati mva reka nanjye nshyireho akanjye mu kujya inama turabafite cyane turabafite nababwiye ko cyane cyane uyu muco wo gukorera bushake dufite n'abakuru bacu bawubanje rero iyo bumvise turabafite iyo babumvise ko turi kugera ikirenge mu cyabo abenshi baratugana rwose bakaduhana experience uko nabo bakoze ubwo bukorera bushake ndetse bakanatugira n'inama y'uko twakomeza iducika intege kuko hari igihe umuntu akora gukorera bushake wenda akaba kubera ahuriramo n'ibicantege byinshi kandi adahembwa akumva yabivamo akakubwira batoya ntabwo wacika intege wowe icyo ukora nicyo cy'ingirakamaro abufasha nibo babizirikana cyane kurusha uwaguca intege kuko wenda nituza kureba tujya tugira abana i Rusizi bashaka gukora gukorera bushake rwose nta n'ikibazo bafite ahubwo ugasanga ari nk'umubyeyi utabishaka nkabwira ati umwana wanjye ntabwo wajya mu bintu bidahemba ati byihorere umwana tuko nshaka kujyaho abandi bari ugasanga we ntashaka kubyumva rero turagumya tukaganira cyane cyane byaba na ngombwa tukohereza wa muntu uri mu kigero cya wa mubyeyi turabafite abajyanama bakuze bakajya kumuganiriza bakamubwira ko ibyo arimo atari uguta umwanya ahubwo ari ugufasha abandi se wenda nyibaze iyo umuntu buri wese hano kuri iyi si nko muri iki gihe afite ikintu
yabonye muri iki gihe cya COVID-19 cyamusigayemo n'ibyatumye abantu bafata izindi ngamba ndetse zihindura n'ubuzima bwabo bitewe n'uko bwabagaho mbere byari byose namwe nta wari uzi ko icyorezo kizaza mwari mufite wenda irindi plan y'uyu mwaka ubona hajemo icyorezo mwisanga ari muri ab'ingenzi mu gufasha abantu kukirwanya nubwo wenda kitararangira icyorezo kiracyahari iyo mwicaye mukareba ibyo munyuzemo niki mwabwira umuntu utarubazi niki reka wenda nyite experience mwakuyemo iyo urebye ku rwego rw'igihugu experience navuga twakuyemo nk'urubyiruko nuko mu buzima iyi kintu ikibazo kiraza ariko nukugira navuga umuhate ariko nanone umuhate mu gushaka uburyo ki mwabona ibisubizo kugira ngo muhangane nacyo rero ni ikintu cyaje gitunguranye cyane kuko abantu benshi gahunda zabo zarahagaze abari bafite utuzi turahagarara ariko nk'urubyiruko cyangwa se n'abandi muri rusange experience twakuyemo nuko nta gucika intege kandi n'ugushaka ibisubizo hafi kugira ngo mubashe guhangana n'icyo kibazo uko mwari mufite umubare w'abakorera bushake niko bose mwabakeneye mukababona muri bino bihe kwako ari umuntu arakubwira uti icyorezo kirimo kirica abantu ngiye kuba expose kuri cyo wenda akaba yatinya avuga ati nzakora ubushake ahandi ariko mu cyorezo hoya nta bantu nta bajone mwitabaje bakakwepa cyangwa se bakazana izindi mpamvu kubera ko nyine hari mu bihe bidasanzwe ahubwo buri kintu gitangaje ni kimwe ngiye nabonye kuko urumva nko muri bihe cyagiye twari muri guma mu rugo kumva umuntu umubwiye uti ngwino utanga umusanzu mu guhangana n'iki cyorezo abenshi navuga ko bitangaje nta bwoba ahubwo wabonaga bishimye kubona mu bihe bikomeye ariko kubona nayo mahirwe yo kumva ko uru rubyiruko kandi usabwe gutanga umusanzu muri ibyo bihe bikomeye abenshi barabyishimiye kuko akenshi wasanga bane no mu rugo nta kintu bakora ariko noneho guhaguruka bakakubwira bati ngwino utanga umusanzu mu guhangana n'ibi ngibi abenshi nabonye ko njye nabonye ku giti cyanjye byarabashimishije nta bacikiyemo intege hagati ntibyabura gucikamo intege ariko nta nubwo ari benshi ntabwo ari benshi kuko burya ku ruhande rumwe umwe acika intege ariko hari n'udushaka kuzamuka tusubiye gato Rusizi Theogene hari ukuntu wenda muba musanzwe mubana nko muri you volunteers abantu muziranye muzi ibitekerezo bya buri muntu muvuga muturi yashoboye iki iyi covid ibe munyuzemo ntabwo mwavumbuyemo izindi mpano ukabona wenda umuntu wari usanzwe atagaragara ariko kubera ko yabonye umwanya wo kugira icyo akora mukamubonamo ubundi bushobozi mutajyaga mumubonamo nta kintu umuntu abyigishije aho mwari muri kumwe ku buryo biyunguye ubwenge cyane rwose kubera ko muri Rusizi urubyiruko dufite muri iki gihe cya covid twari mu bice bitandukanye twari dufite na n'ubu turacyabafite abakora mu cyo twita decontamination gutera imiti ku modoka zijya cyangwa ziva mu bindi bihugu mu baturanyi tukagira abagiye bakora ku treatment center aho bagahara abarwayi tukagira abagiye kuri za quarantine cyangwa se aho bashyira abantu babaga bagiye mu kato n'ababaga ku muhanda rero bafasha abantu gusiga intera kwambara agapfukamunwa neza byatumye rero tubona ubushobozi bwa buri wese byatumye tubibona kubera ko no kwihangana k'umuntu twagiye tukubona twagiye tubibona tukabona uwihangana ko byasabaga kwihangana cyane ukabona za mpano z'abihangana wa muntu ushishikajwe no gufasha abandi tukabona n'uwo babwira nabi nawe kwihangana bikaba bikeya byatumye rero tumenya impano abantu bafite mu kwihangana cyane ndetse no mu gufasha abandi ndetse na bwa bumenyi bwo gutekereza cyane nagatekereza cyane ko twakora iki kuko byabaga ari ubujyanama cyane kureba icyo twakora kugira ngo dufashe abaturage kwirinda hari wenda twakomeje kugaruka kuri covid cyane ariko muri mu kwezi navuga ngo k'umwihariko watubwiye ibikorwa muzakoramo iyo tuvuga mugiye nko kwigisha abantu kurwanya imirire mibi cyangwa se
kubakangurira kugira isuku umwamaze kwitegura mufite aba inzego nkuko Théogène yeze kutubwira za nzego mureba zifite ya makuru yo kubwira umuturage ni ibintu zo nzego zizi ni ibintu navuga ngo umuturage wenda azategereza akabona koko bigatanga umusaruro mwiteguye mute twiteguye neza kuko ngira ngo buri mwaka uku kwezi kwahariwe ikorwa by'ukora bushake n'ubwitange kubaho buri mwaka no kuvuga ngo rero hari inzego gundi dusanzwe dukorana muri urwo rwego rwo kugira ngo uko kwezi kugende neza koko rero ni igikorwa kiba cyateguwe mbere ndetse n'abazadufashamo bakaba babizi twarabibagejejeho ngira ngo rero ntago ari ikintu kiza gitunguranye ubu ngubu hari izo nzego ndetse muzakomeza no kubibona ni ibikorwa bigikomeje bikorwa neza muzagera ku bantu gute kubera ku ngubu nta guhuriza abantu benshi hamwe muzagenda urugo ku rundi umubare wanyu ni umubare uhagije ku buryo uzagera ku ngo nyinshi mwifuza ku kwezi mukazakurangiza kugeze ku banyarwanda bose murateganya kubikora mute ngira ngo nk'uko turi mu bihe bidasanzwe hari umubare ntarengwa abantu ariko nanone abo bantu bakaba bakora koko kuko urubyiruko ni imbaraga z'igihugu kandi turazifite hari umubare rero ntarengwa tuvuga urugero bashobora nko kujya kubaka murima w'igikoni ku muturage mu midugudu itandukanye harimo gusanira inzu umuturage ariko bigakorwa nyine na wa mubare utarengeje nanone utarengeje amabwiriza nk'uko abidusaba hanyuma ariko nanone hari ubukangurambaga nk'uko muri kubibona muri kano kanya kuri televiziyo Rwanda bikorerwa ku maradiyo ndetse na za televiziyo aho bagenda batanga aho urubyiruko rugenda rutanga ubutumwa butandukanye ese umuntu ntiyakuvuga ko impamvu mwabonye uru rubyiruko no muri ibihe bya covid ariko wenda amashuri atabaga hari ese hari itandukaniro no mu gihe mwajyaga mukora ibikorwa mu gihe cy'amashuri urubyiruko mwe bendera ruri kuri za kaminuza cyangwa se amashuri yisumbuye mwabonye harabaye itandukaniro cyangwa nuni n'ibisanzwe harimo itandukaniro ngira ngo hagaragayemo cyane cyane habaye ubwitabire koko yego kuko urumva nyine abantu bafite umwanya ariko nanone bafite umwanya nanone wo kujya gutanga n'umusanzu nk'uko bisanzwe ariko byo hari umubare byo wiyongereyeho ariko ku rundi ruhande navuga ko umubare bari basanzwe bitabira ariko hariho wiyongereyeho ntago nyine hariho akantu pe hariho akantu kiyongereyeho aho nyine abantu batangiye gufunguka mu mutwe banamenya umuryango kurushaho ngira ngo bibiratanga n'icyizere cy'uko koko umubare uzakomeza kugenda wiyongera kuko benshi bamenye koko ibikorwa byacu ako se wenda uretse kumenya Théogène uretse kumenya uko mukora binyuze mu babareba mu bikorwa byanyu cyangwa se ababumva ku maradiyo no ku mateleviziyo nka gutya mugira gahunda zo kumanuka mu bakiri bato ari umuntu abandi ku buryo kuko umuryango ni mushya mwawinjiyemo muri urubyiruko navuga ngo rukuru ariko ejo n'ejo bundi mu myaka 5, 15, 20 sinzi ko mwifuza ko umuryango wabo utakibaho mwabyifuza haba hari gahunda wenda ubwo natederaza kugira kitubwiraho haba hari gahunda yo kumanuka hasi muri abandi bakiri batoya mugatangira kubabwira ibyo byo gukorera ubushake ejo bakazabasangamo ari ibintu bateguwe yego turabikora cyane hari iwacu Rusizi tugira urugerero turamanuka tukabaganiriza abari ku rugerero kuko rurimo ibyiciro bitandukanye buri cyiciro tukigeramo tukabaganiriza tukabakundisha wa muco wo gukorera bushake kugira ngo ejo bundi abari bo bazaza nabo bawukurane baze badufashe turabaganiriza rero turabaganiriza kuko tubuzi ko ari bo mbaraga z'ejo turabaganiriza kugira ngo wa muco wabumenye tukababwira ubukorera bushake icyo ari cyo ibyiza birimo erega nubwo abantu rimwe na rimwe ukora ubukorera bushake udahembwa ariko harimo n'izindi nyungu harimo inyungu wenda zimwe muri zo hari ukumenyana n'abandi hari kugira niyo experience ukamenya niba ugiye kuyobora abantu runaka ugatangira kumenya nawe uburyo witwara ukamenya uko iki gikorwa uko kiriya gikorwa harimo n'izindi nyungu urenze iz'amafaranga rero turabigisha tukababwira ko gukorera bushake nubwo wenda bamwe baba bakiri bato ukabona wenda n'abana bumva banaza ariko ukababwira oya mubanze mubimenye icyo tubasaba cya mbere
nuko mwumva ko ubukorera bushake ari bwo bwa mbere namwe ahuri umenye ejejo bundi n'ubugana urwego runaka cyangwa se nugira igikorwa ujya gukora bimakaza ubukorera bushake n'inyungu zindi uzirebe ariko cyane cyane wibuka ko ariho nokuba wafasha mu nyungu rusange rero turabigisha cyane kugira ngo ejejo bundi abari bona bo bazaza badusimbura hari ibikorwa nk'ibi ngibi cyane cyane bikunze kugaragara by'umwihariko ku mashuri usanga haba biga bataha cyangwa se bafite ibikorwa nk'ibi ngibi haba imbere mu kigo ndetse no hanze ariko bakora nko mu mashuri mu bikorwa byanyu haraho mugiraho muhuza n'abanyeshuri cyane cyane ko urubyiruko umubare munini w'urubyiruko kenshi baba bakiri mu mashuri cyangwa se bireba babandi wenda basa nk'abarangije oya kuko abakorera bushake tugira no mu bigo by'amashuri barimo wenda ni nayo mpamvu mugenzi wanjye yabivuzeho ko mbare mwinshi bagaragaye muri iki gihe kubera ko batari bari ku ishuri ariko n'ubundi basanzwe ari abakorera bushake n'abakorera bushake no ku bigo by'amashuri rero hari igihe badufasha muri ibyo bikorwa by'ubukorera bushake turahuza tugeramo inzego zihagarariye abandi muri ibyo bikorwa n'abari hanze ari n'igihe bategura igikorwa iyo kiri bubere hanze y'ikigo tukifatanya nabo turimo tugenda twerekeza cyangwa se tugana ku musozo umuntu yakwibaza hari nigeze kubivuga ko iki cyorezo hari abo kizasigira amasomo menshi ariko se ku ruhande rwa volunteers noneho kibasigiye shusho ki mu baturage abaturage barababona gute iyo mureba cyangwa se bazasigara babafite gute bafite icyubahiro bafite urukundo bafite niki mubona mwebwe icyo gihe cyose mwanyuzemo mwumva musize mu banyarwanda abari babazwe n'abatari babazi ngira ngo ishusho navuga ko dusize nk'urubyiruko muri youth volunteers nuko hari icyo navuga nuko babonye urubyiruko rushaka ibisubizo mu bihe bidasanzwe mu bihe bikomeye kandi bisubizo ku gihugu muri rusange navuga ko twabaye nk'abafatanya bikorwa cyane cyane ariko mu guhangana n'iki cyorezo kitari cyoroshye abanyarusizi bazayibukira ko abanyarusizi bazatwibukira ku mbaraga ko hari yagira ngo habaye akazi kenshi kuko ni hamwe mu hantu cyorezo cyashegeshe cyane icyo bazatwibukiraho ni imbaraga n'ubukangurambaga n'ubusobanuzi cyangwa kubasobanurira neza icyorezo kuko ubu ngubu umunyarusizi wese yakubwira neza uko icyorezo cyandura uko wakirinda byose binyuze mu gukorera bushake twababwiye rero bazibuka ubufasha cyane cyane kubafasha kuko muri kiriya gihe cyaguma mu rugo imiryango myinshi irimo umukorera bushake niwe wari wemerewe kujya kubahahira indi ariyo abakorera bushake babagiraga yo kuko ibiciro birazwi akaza akakubaza cyane cyane harimo kuko cyatangiye gifite n'ibihuha byinshi abantu bavuga bati musaza umukecuru niwe kibasira akumva ntiyagenda rero nk'abajeni bakajya bakamuganiriza ko tunababwira ko n'abajeni nabo kitabasiga kibareba rero mu magambo make ikintu nyamukuru hariya batwibukiraho ni ubufasha muri covid kuko hari n'igihe cyageze wa wundi warutunzwe nuko uwo munsi aba yagiye guca inshuro bikaba bitakunda twiyegeranya tukishakamo ubushobozi tukamufasha tukareba iyo miryango tukayifasha niba mu rugo nari mfite ibiro bibiri by'umuceri nkakuraho kimwe nkashyira wa muntu tugakusanya niba turi icumi bikababonetse wenda bitanu nuko byagiye bigenda bazatwikiraho ubufasha ndetse no kubigisha kwirinda izina ryanyu kandi nanone risa nkaho rifashe cyangwa se rimenyekanye abantu barimenye by'umwihariko muri bino bihe nyuma yaho n'idutsinda icyorezo cyangwa se n'ibikorwa bindi biri imbere mufite ngamba ki cyane ko abantu benshi basigaye babazi ingamba ni ugukomeza ubukorera bushake ni ugukomeza ubukorera bushake ndetse no kubwira abantu ngo batugane ari benshi uko abantu baba benshi niko n'imbaraga abantu bakoresha ziyongera niko n'abo tugeraho dufasha baba benshi rero icyo abantu bagomba kumenya nuko iki cyorezo nikinarangira batugane dufatanye kugira ngo tugere kuri benshi dutange umusaruro mwinshi ikibazo cye cya nyuma reka nkibaze abakobwa
umubare w'abakobwa ungana ute cyangwa se ni mwinshi cyangwa se ubona bafite ubushake bwo kuza gukora ubukorera bushake kuko hari igihe ubona nyine nk'imirimo mukora iraza gusaba imbaduko nini cyane rimwe na rimwe umuhungu ariko ashobora kuba ariwe abyumva mbere ariko se uruhare rw'abakobwa rumeze rute navuga ko umuryango ugitangira uruhare rw'abakobwa muri youth volunteers rwaruriri hasi ariko umubare nanone uragenda wiyongera ndetse uracyakomeje no kwiyongera abakobwa rero muri rusange ngira ngo muri bino bihe nanone mwarabonye ku muhanda barimo gufatanya cyane cyane mu kurwanya iki cyorezo ndetse no kukirinda baragaragaye ndetse akenshi navuga ko n'ubungu batangiye guhamagara bati turashaka natwe kuza ngira ngo rero wa mugani muri bino bihebyo rwose byaramenyekanye ibikorwa byacu byaramenyekanye kurushaho ariko kandi nanone navuga dusoza kino kiganiro mbabwira nti rwose ni karibu ikaze muri uyu muryango tuzabakira muze dufatanye cyane cyane mu gutera imbaraga cyane cyane ndetse no kubaka igihugu ya reka tubashimire cyane dushimire cyane Rwabigwi Theoge nakaba ari umuhuza bikorwa wa Youth Volunteers mu karere ka Rusizi akoze cyane kubana natwe murakoze cyane RBA kuba mwaduhaye uyu mwanya dushimire cyane kandi na Hasingizwe Therese akaba ari ashinzwe kumenyekanisha bikorwa muri Volunteers muri komite y'urwo rw'igihugu akoze cyane kubana natwe murakoze namwe